Blog Talk Radio. ushize abakunzi baraditeme nongeye kubasuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu. Niturashimye Jean Paul mu kiganiro igihe niki. Ikiganiro cyacu rero kuri uyu mugoroba tukaba tugiye kugitangira nk'uko mwabiketse. Ikiganiro cyacu turaza kwibanda ku makuru yo muri Kongo. Murabyibuka ubwo Kagame yari muri parlement yavuze yuko byanze bikunze niharamuka hari impamvu y'umutekano, ibyo yise umutekano kenshi ari we uba wuteje umutekano muke, ko atazareka kujya muri Kongo. Yabivuze ubwo yarahizaga abaminisitiri bari cyangwa se abayobozi ba muri guverinoma. Avuga ko hari igihe basaba kugira ngo bajye gushaka umwanzi wabo muri Kongo, cyangwa se hakaba n'igihe batabisaba iyo ngo basanze ari ikibazo cy'umutekano. Hari igihe dushobora gusanga ari ngombwa nk'uko yabivuze ati tugasaba tukinginga kugira ngo tujye gukora operasiyo zacu muri Kongo, cyangwa se ntitubisabe iyo dusanze nabwo ari ngombwa. Ko umutekano ari très important kuri Kagame nk'uko yabivuze, ko iyo bigeze ku kibazo cy'umutekano ntawe bashobora kubisabira uburenganzira. Ibyo rero bikaba byagaragariye muri development ziriho zibera muri Kongo muri no minsi, ubwo bakomeje kuvuga ko hari abasirikari bafashwe muri Kongo, abasirikari bo muri Kongo nako b'u Rwanda bafatiwe muri Kongo muri za operation, bavuga ko bari bifatanyije na M23. Ayo makuru akaba yaratanzwe na ministre wa communication wa Kongo ndetse n'umuvugizi wa gouvernement, cyangwa se ministre wa communication ari nawe muvugizi wa guverinoma. Banyarwandakazi, sinzi ko nshobora kubanza kubabwira yenda byinshi ku bijyanye n'iyi ntambara nshyashya yavutse muri Kongo, ariko byaba byiza ahubwo mpereye kuri amagambo Kagame yavuze, kugira ngo bititwa yenda ko ari propaganda nk'uko Kigali akenshi ikunze kubikoresha. Reka mwumve ibyo yavugiye mu nteko nta n'ukwezi gushize. Wari uguhorera abo basangiye imyumvire n'ibikorwa bari muri Cabo Delgado muri Mozambique. Barabahoreraga bagira ngo rero bagirire nabi u Rwanda kubera ko rwagiye Mozambique kurwanya iyo mitwe nkabo. Ibyo rero nibyo bituma nabwo ikibazo duhanzeho amaso ni ikibazo cyo muri Kongo. Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Kongo, impamvu duhanze amaso muri Kongo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Kongo ishobora kuvanga na ADF, kubera urabona ko Red hari connection. Ibyo tubihanze amaso, ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga
reka nongere mbahe ikaze abakunzi baraditeme. Iyo yari interuro gato gusa kugira ngo mwumve ko ibiriho bera muri Congo atari coincidence, atari ibintu byahuriranye gusa, ahubwo ko Kagame yari yabiteguye, yari anabizi. Kandi n'uyu munsi ndahamya ntashidikanya ko ahari mu Budage araza gutaha yigize nyoni nyinshi, ariko ndaza kugaruka kuri aya matangazo ya Kongo n'aya Rwanda, murebe namwe uburyo na Kigali yishinja ukuboko muri biriya bintu. Inkuru rero ya Kagame uko yateguye kujya muri Kongo ubushize, ahangaha niho nababwiraga ko hari umuinformateur wa Raditeme watubwiye ko batangiye gushaka abana b'abanyekongo bazi Masisi, bazi Rucuro. Murabyibuka ko ntabwo harashira n'ukwezi iyo nkuru tuyivuze, ndetse nababwiye ko nzabakorera itohoza rirambuye rirenze ibyo nababwiye ubushize. Ntabwo nibaza ko bikenewe kuko namwe ukuri murakwibonera. Hamwe n'ibyo rero muraza kumva muraza kumva ama-audio ari umuvugizi w'ingabo, aya Ministre wa Communication. Muraza ndetse kumva n'itangazo M23 umuvugizi wabo yakoze. Hagati aho tuvugana ubu ngubu baravuga ko abari mu ndege yari gukora reconnaissance ni nko gutata mu Kinyarwanda, gutata mu bice bya Cyanzu, aho bavuga ko uwo mutwe wa M23 uri yahise ibura communication hagati yabo y'iyo ndege ndetse no ku biro byabo Igoma, yahise ibura. Imara igihe kinini bataramenya hiri. Kuri uyu mugoroba niho bakonfirma ko iyo ndege n'abari bayirimo bose bapfuye. Harimo abapakistani 6, harimo umurusiya umwe muri babandi baba mu butumwa bwo kuzana amahoro ku isi, undi umwe ntabwo nibuka ngo ava mu kihe gihugu. Impamvu yo guhanuka kw'iyo ndege ndaza kuyigarukaho mu kanya. Ndaza kandi kugaruka ku kibazo cyangwa se ku kwinjira kwa East African Community, kwinjira muri East African Community kwa DRC, bikaza mu gihe akarere karimo kayogozwa na leta y'u Rwanda cyangwa na Paul Kagame. Mu bice bya Bunagana impunzi zabaye nyinshi cyane, nyinshi ziri muri Uganda. Ama-audio ntabwo nabona umwanya wo kuyashyiraho yose, ni menshi cyane, ariko bigaragaza nyine imikorere ya Kagame. Cyane cyane ko mu minsi yashize Perezida Tshisekedi yari yabivuze, aravuga ati harimo ibintu bya hypocrisy, ibintu by'uburyarya, abantu bapretanda ko bashaka amahoro ariko bashinzwe ahubwo akazi bibereyemo ari uguhungabanya umutekano w'igihugu. Ntabwo yavugaga twamwibeshyeho, ntabwo twigeze twibeshya uwo ari we, twatumuzi. Nta nubwo rero amaze kabiri abaye nka wa mukobwa bamubwiye ati wa mukobwa ushira isoni, ati natutende wambuga we, ahise abereka nyine uwo ari we. Muri ikiganiro kandi ndaza kuba ndi kumwe na Tabita Gwiza, aho ndibuze kumuha ikaze ubwo nza kugera ku nkuru imwe ijyanye na association kwifatanya mu Rwanda muri rusange birabujijwe keretse iyo ukorana na FPR. Ariko mu minsi yashize nta n'ikimwe kirashira, Jeannette Kagame yagiye ari umushyitsi mukuru muri association y'abantu ngo bize kuri Saint Albert. Banyarwanda murabizi neza ko hari ama association menshi cyane yagiye aba muri kiriya gihugu, ariko banze yuko ayo ma association banze ko akora. Navuga ya Solidarité Gahini, navuga ya Kibuye, navuga n'izindi nyinshi cyane, turaza kubigarukaho mu kanya.
Tabita rero ndaza kumuha ikaze mu kanya katarambiranye, ariko niba anyumva kugira numve ko mikoro ye itunganye, reka maze numve ko ari muri studio, hanyuma nkomeze kuri ikibazo nyamukuru cya Kongo. Nizeye ko tuza kugerageza gushyira ibintu hamwe kugira ngo dusobanukirwe n'ikibazo mu kanya katarambiranye. Tabita niba unyumva, reka maze ngusuhuze, ngo ikaze muri ikiganiro, nongere ngushimire ko twabanye muri aka kanya. Tabita niba unyumva, nguhaye ikaze. Jean Paul ndakumva, nizere ko nawe unyumva. Ndagushuhuje. Ndakumva neza. Uranyumva? Okay. Yego ndakumva. Ikibazo hagati wowe, ahubwo jewe niba umugani numvise banyikoma ngo ni ikidomoro, niba unyumva ubwo ni byiza. Nizere ko ndakumva neza. Ubwo niba unyumva n'abandi baranyumva. Urakoze cyane. Reka rero nongere ngushimire, dukomeze gatoya kuri ikibazo cyo muri Kongo. Mfite byinshi ushaka gushyira hamwe. Mbere y'uko ngaruka kuri kiriya kibazo, nshaka ko nawe ugira komantere zawe. Reka rero mpere kuri iriya jambo rya Kagame nk'uko mu kanya nari maze kubibabwira. Ni ijambo Kagame yavugiye muri parlement, arimo abwira abaparlementaire ati byanze bikunze, iyo bibaye ngombwa, nubwo nabona uruhushya ntarubonye, nshobora kujya muri Kongo. Reka tubyumve. Wari uguhorera abo basangiye imyumvire n'ibikorwa bari muri Cabo Delgado muri Mozambique. Barabahoreraga bagira ngo rero bagirire nabi u Rwanda kubera ko rwagiye Mozambique kurwanya iyo mitwe nkabo. Ibyo rero nibyo bituma nabwo ikibazo duhanzeho amaso ni ikibazo cyo muri Kongo. Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Kongo, impamvu duhanze amaso muri Kongo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Kongo ishobora kuvanga na ADF, kubera urabona ko hari connection. Ibyo tubihanze amaso, ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga, hari aho twumvikana, hari aho dusaba, hari n'aho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba, tukakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka. Turacyari muri izo stages zo kumvikana, zo gushaka uburyo kuko ikibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho, ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga. Ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora. Banyarwandakazi, inshuti z'ikiganiro igihe ni iki, inshuti za radiyo Iteme, ndakubwira ngo nta n'ibindi ukeneye kumenya muri iyi mirwano iherereye muri Kongo. Nyuma y'iri jambo, ibintu byose byihishe muri iri jambo, bikubiye muri iri jambo. Niba utabihaye agaciro nk'ako nabihaye, reka nsubire inyuma gatoya. Abo bantu avuze bari twafasha aha mu Rwanda, kuko nabiciye rimwe ntimwabyumvise, ngo ni abantu bari bafatanyije na ADF. Kandi iyo ADF aravuga ati ni ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'umuntu umwe. Ubwo mu yandi magambo, ntabwo ari ikibazo cya Uganda, ntabwo ari ikibazo cya Uganda, si ikibazo cya Kongo, ni ikibazo rusange. Ni ukuvuga ati ntabwo Uganda ariyo yonyine igomba kugira exclusivity yo kurwanya aba bantu. Ayo ni amagambo ya Kagame, wayenterpreta uko ushaka, ariko niko yabivuze. Arongera avuga ati bari bababajwe nuko ngo u Rwanda rwagiye kurwana muri Cabo Delgado, aba ariyo mpamvu baza gutera
ngo bari bagamije gutera ibisasu muri Kigali. Twumvikana abo bantu uretse rimwe twabonye bavuga ngo ni abantu bafashe mu mujyi, ntitwongeye kubabona haba mu nkiko. Ibi bintu byose murimo kumva ni amagambo ya Kagame gusa, ntabwo twiye twumva abo bantu babyemera. Ikindi nubwo banabyemera turabizi ko byaba bifite ahandi biturutse. Ikindi nyamukuru ni uko ahangaha kuri radiyo iteme nagarutse nkababwira ko batwandikiye abantu batubwira bati reka bariya ni abanyeshuri bamwe bari baragiye no hanze, bavuze n'abandi batangiye kwikora ku giti cyabo, baravuga bati muze mwemere ibintu, ni igihugu ariko nta kibazo muzaba. Abana barareba baravuga bati nitubyemere ni hahandi baradushyira kuri TV, ubuzima bwacu burangiye dupfe, nitubyanga nabwo ni hahandi. Aho kugira ngo twirege icyaha twakoze, reka twebwe duhagarare ku kuri. Abo bana banze kwemera icyaha ku mugaragaro. N'uyu munsi tuvugana hashize amezi agiye kugera kuri 4, mwari mwongera kubabona hano, ntibarongera kubagaragaza, bari babashyira ahagaragara imbere ya kamera, bari bajyana mu nkiko. Se ni ikinyoma cyambaye ubusa Kagame yakreye hariya mu Rugwiro, hamwe n'abatekinisiye barimo bakabarebe batakigaragara, barimo badani Munyuza, barimo n'abandi bose bashaka, nabo barimo bakazura n'abandi bose bavuga bati n'abanyakarundi bati tugomba gukora umuti, tugomba gushaka pretext yo kuzajya muri Kongo. Iri jambo ndongera kwisubizaho dusoje, ariko muryumve neza. Abantu barimo gusa bagenda bahonda bakora kacikaci mu nteko, ntibazi ingaruka z'ibi. Babimenye ntabwo bashobora gukora, kumva gusa bagomba gukoma mu mashyi ku bintu bimwe bwabo batazi, ngo nibaramuka ngo Kongo yirengagije ikibazo cyabo, ngo ntabwo twarebera gusa ngo ibyo bibazo ngo babyirengagije. Nongere ngaruke yavuze ati ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'umuntu umwe, ntabwo ari ikibazo cy'igihugu kimwe gusa. Ibi rero reka mwumve amagambo yenda yavuzwe n'uyu munyekongo mbere yuko njya kugira ngo making a sense y'iri jambo rya Kagame. Muraza kumva, reka amaudio ya Kongo n'indi bukoreshe cyane. Reka tubanze twumve communique ya FRDC, niho muri buze kumva iyo yenda mpere kuri uriya muvugizi w'ingabo Général Kenge. Les forces armées de la République démocratique du Congo portent à la connaissance de l'opinion tant nationale qu'internationale que dans la nuit du 27 au 28 mars 2022, le M23, soutenu par les forces de défense du Rwanda, les RDF, a mené des incursions et attaqué les positions des FARDC de Tchanzu et Runyonyi dans les territoires de Rutshuru. Au cours de ces attaques, les forces armées de la République démocratique du Congo ont mis la main sur 2 militaires rwandais. Il s'agit de l'adjudant Abiyarimana Jean-Pierre, matricule AP de 27 779, et du soldat de rang Ouajeneza Mouhindi John Ayas Wadje. Les 2 soldats rwandais sont là-bas, je vous les présente. Ça c'est l'adjudant Abiyarimana. Reka ngabanye majwi kuko baravuga muri rw'igifaransa. Uyu muvugizi w'ingabo aravuga ko uyu abasirikare babiri muri iyo mirwano yabahuje na ingabo zo mu Rwanda, bavuga ko zari zitwa M23, bafashe abasirikare babiri harimo umuajida n'umusolda witwa Byara ndetse n'uwitwa Uwujenereza cyangwa se Uwaje Neza Muhindi. Abo basirikare bafashwe bavuga ko bavuye muri brigade ya 402. Bavuga ko abayobozi bakuru bazi mwari bakuriye ku rwego rwo hejuru harimo General Nkubito, akaba ndetse na Lieutenant Colonel nabo barukuriye iyo batayo 55 bavuga. Reka rero negujya muri zira detaye kuko yenda ntaza no kuvuga n'amayinite atariyo cyangwa atanahari,
cyane cyane ko ibi byaba bikiri muri investigation z'ibanze ariko abakongomani bavuga ko bafite amasource ari credible y'uko harimo bavuga ko baherejwe cyangwa se bakorera intérêt z'u Rwanda atari abasirikari bo muri Congo cyangwa se bo muri M23 aho gukora abasirikari bo mu Rwanda. Mwongere mugaruke kuri ya jambo rya Kagame. Ariko uyu musirikare wo muri Congo ikintu urabona ko umuvugizi w'ingabo yaravuze ati hari abasirikare b'u Rwanda. Arongera aravuga ati byaba bimaze iki abantu bagerageza gushaka kujya muri gukorana ibintu bya coopération militaire ubufatanye bwa gisirikare na Congo bariho bari inyuma y'ibikorwa nk'ibi. Iri jambo rijya gusa neza n'iryo Perezida Tshisekedi yavuze ubwo yari yahuje abadiplomate inama ya 12 yahuzaga abadiplomate Kinshasa mu kwezi kwa kabiri. Aravuga ati ni gute umuntu yaba ashaka ko dukugirana imikoranire ya hafi kandi buri gihe arimo ashaka icyahungabanya umutekano. Reka byose twumve iyi disku cyangwa se ibitangazo by'abakongomani babyivugira. Il s'agit de l'adjudant Abiyarimana Jean-Pierre, matricule AP de 27779 et du soldat de rang Uwajeneza Muhindi John alias Wadje. Les deux soldats rwandais sont là-bas, je vous les présente. Ça c'est l'adjudant Abiyarimana et l'autre là, c'est soldat de rang appelé Uwajeneza Muhindi John. Ce sont les deux qui ont été capturés au combat dans les territoires de Rutshuru. Tous sont du 65e bataillon de la 402e brigade d'infanterie des forces de défense du Rwanda. Ces deux sources crédibles précisent les noms de leur unité et l'identité de leurs commandants de bataillon et de brigade. Le 65e bataillon et la 402e brigade, commandés respectivement par le lieutenant-colonel Rurindo Joseph et le général Kumbito Eugène, sont basés à Jarama, au camp militaire Kibungo, au Rwanda. Au regard des informations fiables fournies par ces deux sources crédibles, les FARDC s'interrogent sur le sens de la mutualisation des efforts en vue des opérations conjointes avec un partenaire qui ne respecte ni ses engagements vis-à-vis de la RDC, encore moins. Reka rero mbabwire ko muri ibi bintu harimo Kamaguye ya Kigali igenda yabona nkayabona ku mugaragaro ibi bintu byose bashatse gukora byo kumisledinga investigation za Kongo bavuga bati abantu nabi Kibungo ntabwo ari ibintu ntabwo ari coincidence barashaka kugira ngo bo bagaruke muri za system zira za verification mechanism yabo barazi ko bafite conjoint mechanism yabo yo kujya bagikora verification bavuga bati ni gute umusirikare w'Ikibungo yaba ari we wateye u Rwanda bishoboka gute no bagiye bafata bakabajyana mu bice bitandukanye kubera iyo mpamvu nyine kwera ko bazi ko bazajya kujya kunyomoza ibyo leta ya Kongo irimo kuvuga bandi bazava na za Butare za Bugesera iyo bati mwebwe muri abahehe bati ni gute umuntu wahangaha ashobora kuba ari we waje gutera muri Kongo. Iyo ni imitwe ya Kigali ntabwo babikoze batabizi kugira ngo nibajya kubivuga bavuge bati noneho murabona biriya bintu n'ibinyoma abantu ni gute duhanye umupaka ku Gisenyi kuki abantu b'Ikibungo ari bo baza gutera u Rwanda. Ibyo rero ariko nzabigarukaho mu minsi imbere kubera ko ibi ntabwo ari ibintu bigendeye uyu munsi ntabwo ari ibintu birangiriye ahangaha. Reka ngaruke kuri rya jambo Kagame aravuga ati baramutse badashatse ko dukorana batabikoze natwe ubwacu urumva ntabwo twabikora tuzabikemura nk'uko bikwiriye gukemuka uko bikwiye gukemuka rero nuko mwabibonye
ndagira ngo ngaruke ku bantu ba leta y'u Rwanda bagize icyo bavuga kuri iyi ntambara cyangwa se kuri incursion cyangwa nako kuri uku kwinjira kw'abasirikare b'u Rwanda muri Congo mu gihe mu cyumva muri gishaka iyo communique ndebe ubu ndagira ngo menye neza ko ahangaha turi muri Kizara giteme ko nta cyahindutse uyu munsi ko yenda RDF yakoze itangazo. Ndagira ngo mbe honete ntaza kuba ngo nta tangazo bakoze yenda barikoze kuko ibyo shaka kuvuga bikurikira bishingiye kuri administration ya gisirikare n'uburyo ibintu byagomba kuba byagombye kuvugwa ariko n'uburyo byavuzwemo. Reka twumve Ministre wa Communication mu gihe ndimo mbashakira communication uko ibintu mu Rwanda byavuzwe cyangwa se n'abagiye kubinyomoza. Dans la nuit du 27 au 28 mars 2022, le M23, soutenu par les forces de défense du Rwanda, les RDF, a mené des incursions et attaqué les positions des FARDC, des Tchanzu et Runyonyi dans les territoires des Rutshuru. Au cours de ces attaques, les forces armées de la République démocratique du Congo ont mis la main sur 2 militaires rwandais. Retour de vieilles accusations contre le Rwanda. Pourtant, le président Tshisekedi avait rencontré le président rwandais Paul Kagame il y a quelques jours. Ils avaient parlé tous les deux de paix. Alors, comment expliquer ce retournement de situation? Je crois que d'abord, il faut condamner cette énième incursion parce que c'est pas la première fois. Je me souviens qu'en novembre dernier ou en octobre, il y a eu des attaques de ce genre. Je crois que l'armée qui suit et qui documente les éléments sur le terrain nous a versé des éléments, parce que quoi qu'il en soit, nous condamnons cette attitude et nous pensons qu'il est temps de mettre fin à cette forme d'hypocrisie qui existerait ou cette forme de complicité entre le M23 et les gouvernements du Rwanda, parce que nous voulons regarder le Rwanda comme un pays partenaire, autant nous regardons l'Ouganda. Vous savez que la République démocratique du Congo a été admise à l'Est African Community, la communauté des États de l'Afrique de l'Est. Nous avons besoin de construire des relations de paix pour consolider l'économie entre nos États et faire finalement de cette région de Grand Lac une région qui va permettre les décollages et les développements de toute l'Afrique. Et donc dès demain, par rapport aux affirmations que l'armée a faites ce soir, dès demain, mon collègue des Affaires étrangères invitera l'ambassadeur du Rwanda pour qu'il vienne nous donner des explications sur cela et voir dans quelle mesure on peut durablement régler ces problèmes finalement avec les M23, ces groupes résidus qui continuent à semer la terreur et la désolation dans cette partie du pays. mu gihe mwumvaga uwo ministre yakoresheje ijambo hypocrisie uryarya nk'uko byakozwe kandi nk'uko na perezida yabivuze ndetse ari perezida Tshisekedi ari n'uriya muvugizi w'ingabo yabivuze n'uyu ministre wa communication yabivuze. Babwire rero ibi ntabwo ari ibintu by'umuntu umwe gusa, ahubwo n'abantu bafite service za renseignement bafite ibyo bavuga babifitiye gihamya, bakabona ko information babona ziciye muri voie diplomatique, bakabona abantu babandikiye bababwira bati turashaka gukorana duhashye umwanzi wacu, basanze FDLR bavuga ko yacitse intege, ubwo bivugira muri parlement reka ati nta abantu bangaye nta n'uwambara kabiri muri kubutaka bw'u Rwanda. Buri kare babivugaga baravuga bati tugomba gushaka ikindi kinyoma ariko bakreye icya ADF. Ariko noneho nabwo babona leta y'u Rwanda ivuga ati okay, reka tubanze turebe abanzi banyu aho baherereye, tumenye ibyarege, turebe modalité za operation n'imikoranire. Icyo gihe mu gihe bigitegereje Kagame akavuga ati no c'est impossible, ntabwo nategereza kuko Uganda iri hariya, sinshobora kugira amahoro mu gihe Uganda iri hakurya hariya. Sinibyo gusa kuko inyuma cyanjye hariya muri Congo kimaze imyaka n'imyaniko kizagaragara ko n'igihe cyose ari ibinyuma nta n'uzongera no kunyemerera, ngomba gucreate pretext vuba byihutirwa. Nibwo yavuze ariya magambo, yagiye muri parlement, karasanzwe ajya muri parlement avuga ku mwana wa Uganda, avuga kuri Congo, avuga nuko batwemera batatwemera tuzagenda.
ijambo rya perezida Tshisekedi ryakurikiye nawe ryasaga n'irimusutseho amazi. Uyu munsi ingabo ziravuga ati ni iki cyatuma ushaka ko dukorana mu gihe wihishe inyuma y'ibikorwa nk'ibi kuza kumena amaraso y'abanyekongo? Nta kintu cy'ibanga kirimo, ahubwo mureke murebe rero ibigiye gukurikira. Maze gukora verification mu kanya ubwo nariho mbabwira ni mwe mwumva iyi communication y'uyu mu ministre yagiranye na TV5 niba ari Le Monde, TV5 Monde, ibintu nk'ibyo, avuga ko nawe akoresha ijambo hypocrisie. Uwo muvugizi nawe avuze ko bimwe n'ibyo chef nako umuvugizi w'ingabo yavuze. Reka rero mbereke, yanavuze ko niyo mwamwumvise ko batumiye Minister of Foreign Affairs, yatumiye Karega yavuze ko ibyo ntabwo ari byo. Karega yicaye Kinshasa, nta nubwo uretse guhamagara akavuga ati Mubaraka mbabwire iki, President mumbwire mbabwire iki, genda uhakane. Kandi Karega nta kindi yakora, nta nubwo nanamurenganya, murabizi ko amnoresa ntabwo ndi umuntu umwadimira, ariko kuriyika yavuga iki se kintu ambasaderi w'u Rwanda ntabwo yavuze ngo twarinjiye no Kigali barabishoya, agomba kuvuga ibyo leta ye ishaka ko bavuga. Ariko noneho igishekeje kuruta ibindi byose ntabwo ari ibintu bya Karega ni ambasaderi Kinshasa. Reka wumve noneho undi wagiye guhagarara leta y'u Rwanda nako wanditse itangazo RDF kugeza amagingo aya. Ejo nibaryandika nzabibabwira mu kiganiro uyu munsi, ntabyo bigeze bakora. Noneho wumve mu bantu bose mu Rwanda bafite umuvugizi Rwivanga, bafite umukuru w'ingabo Mubaraka Muganga, bafite umukuru w'ingabo umugaba mukuru w'ingabo Kazura, yenda ntabwo ari we wavugana, ariko nabo bafitemo abavugizi. Nta n'umwe muri Minadef wakoze itangazo. Murebe noneho batumye kuza kuvuga. Yitwa François Habitegeka, gouverneur wa Western Province. Niwe wakoze itangazo avuga ati twamenye yuko bavuga ko ingabo z'u Rwanda zinjiye zikoresheje agace ka Runyoni zikataka amapozisiyo ya FARDC. Turashaka guhakana byimazeyo aya makuru ngo ko ibyo bintu bitigeze bibaho. First of all, ibi bintu byanditswe mu rurimi rw'icyongereza, niyo ko bahisemo, niyo langage bahisemo. Hari impamvu yabo ngo communique na za media zavuye muri Kivu, muri Nord Kivu, zavugaga ko abasirikare b'u Rwanda ari bo bakoze bafashwe bari muri ibi bikorwa. Turagira ngo duhakane twivuye inyuma ibi ibirego cyangwa se ibirego by'amafuti cyangwa se bitari ukuri nk'uko yabivugaga. Ngo abo bantu bavuze uko ari babiri, amazina bavuze, ubwo ndavuga ndabasomera itangazo riri mu cyongereza, ngo batanzwe ngo n'abasirikare bo muri Kongo na intelligence zo muri Kongo, barashaka ngo nayo mazina bari barayakoresheje ngo mu nama bagiranye le 25 z'ukwa gatanu ubwo bari i Kigali. Ngo turashaka kugira ngo do contesting these false allegations. The two names were mentioned by the Congolese military and intelligence delegations during DRC Rwanda bilateral meeting of the joint intelligence team held on February 2020 i Kigali. Ngo ayo mazina bavuze ngo n'ubundi barayavuze muri iyo nama y'icyo gihe, ngo ndetse ngo abantu barababajije babaza ibibazo, impande zombi zigerageza kubabaza ibibazo. Ngo basanze RDF idafite ayo mazina biyavuzwe muri ya community. Ngo ibi ni uburyo bushatse kumanipira ngo opinion, ngo abantu ni ibintu bakoze ngo byabaye ngo mu kwezi gushize, ngo kugira ngo bashake pretext bavuge ko ari abantu bafashwe ngo kuri 28. Reka nongere mbisubiremo,
The RDF does not have members with these names presented in the above-mentioned communique, but this is an attempt to manipulate the opinion by presenting two individuals arrested under obscure circumstances more than 1 month ago as elements. Ngo baravuga ko ari ukumanipira ngo ibi ni abantu baje ngo bakafashwe ngo ashize ukwezi kose none ngo bagashaka kubikoresha bavuga ko ari ngo abafashwe mu Rwanda. None se ko numva bemera bimwe ibindi ntibabyemera, niba bemera ko abantu bafashwe ukwezi gushize noneho bo bemera ko babafashe, ntabwo bemera ko ari abantu bari batabaho, barabyemerera ubwabo, barivugira ko ari abantu ngo bafunzwe mansego. Ntabwo rero wakwemera bimwe ibindi ntubyemere, ahubwo abo i Kigali rimwe yashaka ukuntu ya fabrika ikamenya uburyo yakoresha ibi bintu mu nyungu zabyo. Ngo u Rwanda na Congo bifitanye verification mechanism, ngo kandi ngo bashobora gushaka uburyo ngo bahura ngo cyangwa se bakactiviza groupe hanyuma zigashaka uburyo zamenya exactement iki kibazo ubwa nyacyo naho gituruka. Ngo u Rwanda ruzakomeza gukopera na Congo gushakira umuti ibibazo byabo. Reka rero ngarukira ahangaha iri tangazo uwarisinye yitwa François Habitegeko, le gouverneur wa Western Province. Banyarwanda kazi inshuti za radio Iteme, abakunzi b'ikiganiro igihe niki, hari ibindi bisobanuro mwabanza no kwirirwa mushaka kugira ngo mumenye ko leta y'u Rwanda iri inyuma y'ibi bintu. Ni gute waba uzi neza ko iki kibazo koko uvuga nk'uko uyu muguverineri ari confident ati ibi ngibi ni ibintu by'ukwezi gushize ni pretext n'iki, noneho ukaza ukavuga uti abo bantu bakoze inama y'umutekano bo bandikira iryo tangazo kuko bafite ibyo barimo fabrika, bafite ibyo barimo, bashobora kuba bariho bazirunda izindi ngabo, bariho barashaka gukora ibindi bitero kandi banabikoze. Umunsi imirwano cyakomeza aho tuvugira ahangaha, ni nayo mpamvu yatumye bavuga bati twebwe ntidushaka kuvuga ibintu niturangiza kwikontradire. Nabo barimo barafabrika ibindi bati ahubwo wowe Habitegeko wowe vuga, mumbabarire mumubwire François Habitegeko uriya mu gouverneur wa administration civile ntabwo ari nka biriya bya Congo. Wibuke ko muri Congo bafite état de siège aho bafashe abaguverineri babagira abasirikare. Ntabwo ari nka biriya byabaye muri Nord Kivu na Benin. Aha muri Rwanda harimo abaguverineri basanzwe. Ni gute uyu ari we muntu ushobora kuza agatanga itangazo rya RDF? Ibyo numva bibaho ariko muri FPR muzi ibyo bintu bibaho ko niyo waje kunyomoza amakuru ya gisirikare na Karega kugeza uyu munsi barwivanga bakaba bicaye birirwa bavuga ngo abasirikari bagiye gusekura ubugari muri Mozambique, nabwo itangazo rigatangwa n'abasirikari bavugizi b'ingabo. Bagiye gutera inshinge za covid, bakoze za clinic, babubakiye inzu umuturage, none bibareba nibyo badashaka kuvuga. Yemera reka ne gutinda mu makoroti ko byinshi ndibaza ko mwamaze kubyumva. Ari ijambo rya Kagame, ari biriya bintu byose biragaragaza ko hari ahanuka rwose urunturuntu. Urumva ko bararega Congo kurimo ishuri umugambi ifite uburyo ishaka kumanipira ngo abantu bafashwe muri Fevrier niyo barafashwe nyine. Nese kuki mwemera ibyo? Ariko biragaragara ko u Rwanda rwamaze gufatirwa mu cyuho. Ariyo mpamvu na Kagame yavuze ririya jambo. Reka nsoreze kuri iyi audio, ubwo ndavuga gusoza, nshaka kuvuga gusoza iki kiganiro cyangwa se ibintu byo muri Congo kuri iyi audio ya M23. Umuvugizi wabo Wiringoma yagize icyo abivugaho. Mise au point de l'armée révolutionnaire congolaise bar M23. C'est avec regret que l'armée révolutionnaire congolaise
a suivi les communiqués de FARDC rendus publics par le général Sylvain Ekenge et son gouverneur militaire, nous accusant d'avoir mené des incursions contre leur position de Runyoni et Tchanzu et en connivence avec l'armée rwandaise RDF. Et en présentant deux éléments, soi-disant des capturés appartenant à l'armée régulière rwandaise. L'armée révolutionnaire congolaise tient à rappeler à l'opinion nationale et internationale que contrairement à ces propos indits et incongrus, le M23 est un mouvement politico-militaire congolais et ne bénéficie d'aucune aide, ni de près, ni de loin, d'un quelconque pays voisin. Ces propos diffamatoires de FARDC tient à couvrir leur incompétence notoire et surtout leur mensonge devenu une culture au sein de FARDC. Concernant les incursions de l'armée révolutionnaire congolaise à Tchanzu et à Runyoni et ailleurs, en date du 27 au 28 mars 2022, nous tenons à rappeler que c'est depuis le mois d'octobre 2021 que nous subissons des attaques à répétition de la part de l'armée gouvernementale et leurs alliés FDLR et de surcroît, nous ne faisons que nous défendre. Quant à ces deux soi-disant capturés, l'armée révolutionnaire congolaise affirme avec opiniâtreté que c'est du simple montage, car ces deux sujets congolais ont été arrêtés à Kibumba à date du 27 janvier 2022. Il s'agit de M. Abiyarimana Jean-Pierre, un rwandophone originaire de Massissi, marié à une Kassayenne. M. Wageneza Mouindi John, alias Zagé, était rwandophone, civil de son état, coiffeur à Kiwanja dans les territoires de Rutshuru. Ce sont des scénarios habituels de FARDC. À chaque fois qu'ils sont en difficulté, comment expliquer que les militaires FARDC en débandade peuvent avoir la capacité de capturer son adversaire? Fait à Saramboué, le 29 mars 2022, Major Willy Ngoma, porte-parole de l'armée révolutionnaire congolaise. Je vous remercie. Nubwo utavanamo byinshi muri iri tangazo, icyo wamenya gusa ni contradiction zirimo, n'ibinyoma, contradiction hagati y'u Rwanda n'aya matangazo ya M23. Icyambere mumaze kumva ibyo guverineri Habitegeko yavuze ko aba bantu amazina yavuzwe muri Kigali le 28 nako mu nama yakozwe muri Fevrier mu kwezi kwa kabiri. Aba delegation y'abanyekongo yagiye iravuga dufite abantu b'ingabo zanyu uko François arimo kuvuga nubwo wamuha credit y'ibyo yavuze, uretse ko kuba ari we bahisemo ko ari we wandika nabyo ubwabyo bishobora gutuma nta n'ikintu na kimwe yavuze ahanga dushobora guha agaciro. Ni maguye ateye ubwoba. Aravuze ati abo bantu ayo mazina yaraje. Ni gute ubu noneho M23 iravuze iti abo bantu umwe n'umuntu washakanye n'umukasaye w'umunyarwanda w'umunyamasisi ariko washakanye n'umukasaye. Izo detaye byonyine kuzivuga icyo batakoze nuko batatubwiye n'abana bafitanye uko bangana n'ihene batunze n'inkoko. Ariko ntabwo wovuga ngo kugira ngo wereke ko umuntu ngo ari ikinyoma ngo nuko ngo uyu muntu ngo n'umuntu ndetse ngo yitwa ngo n'umunyamasisi ariko uba ngo ikiwanje cyangwa utuye hariya Rutsiro ngo ariko ngo washakanye n'umunyakasaye. Ibyo byose bikwereka fabrication z'imwanga. Amatekinika yararangiriga baratekinika bigeze ubwo bitagishoboka no kugira ngo ukore ikintu kiri consistent, story consistent. Iyi ni Kigali, ibyo bindi byose ni ibinyoma. Icya kabiri ni uyu wa kabiri witwa Muhimbi. Ati uyu nguyu we nawe ni umuntu uri aho ngaho w'umukwafera, ni umwogoshi hariya muri uriya mujyi. Ibyo byose, izo detaye uko bamuzi, bavuga ngo amazina n'aya, ibyo bintu byose bikwereka ko hari ikintu kirimo kiba fabrique hariya. Icyo twavanamo muri ibi byose ni ikikwereka ko harimo
hanuka urunturuntu gusa cyane ikindi haranuka urunturuntu ariya amatekiniki yose kubona bari ba François Habitegeko bazavuga amatangazo ya Minadev biteye ubwoba warangiza ukayakumva M23 nayo bayishyize kuri pression bati bari abantu mu bavuge ko mubazi kuko ni investigation baravuga bati reka dutekinge iriya investigation hatagira umuntu n'umwe wamenya ukuri kwa reka ngarukire kuri ya ndege tunasoza ikuri ikibazo cyako iriya ndege bavuga ko yahanutse irimo abantu ba Pakistan benshi batandatu bari bagiye gukora reconnaissance harimo n'umurusiya harimo n'undi bakora umurusiya witwaye ariko ikintu kimwe amakuru arimo ngeraho nona nuko bayihanuye ko bangaga ko babona undi mubare w'abasirikare munini uri muri biriya bice baravuga bati nisubirayo ikagaruka ikavuga ibyo yabonye ikimenyetso barabafatanye umujura igihanga bahitamo kuyihanura barayira mwibuke bakunzi ba radiyo iteme ubushize bagize batya abamotsi baravuga ngo amabombe barasaga kuri M23 ngo yaguye muri Kinigi nayo yari pretext yo gushaka kwerekana ko intambara zibera muri Congo zifite effet secondaire cyangwa negatif kuri ku Rwanda kugira ngo bategure opinion haramutse ari impamvu bazahite bavuga ko ari ibintu batakwihanganira mwamwiyumviye Kagame ndamugarukaho nsoza ikiganiro ariko reka njye ku yindi ngingo keretse tabita niba iyi nubwo atari field yawe uramutse ushaka kugira ikintu wavuga nakureka ukagira komateri uvuga bitari ibyo ariko n'ubundi ngiye guha ijambo kuri iriya sije ya kabiri ngiye gukurikizaho ushaka wapasa ugakora yenda ukabihuza byombi cyangwa se nkakureka ukaza kuvuga kuri iriya sije yonyine niba ari comfortable ho cyangwa niba uri comfortable no kuri iyi ngiyi wagira icyo bivugaho kuri iyi wabivuze bihagije nta nicyo mu by'ukuri uranyumva Jean Paul ndakumva nta kinini navuga gusa yewe ibintu by'intambara urabizi ko biranstressa biramahamura iriya ntambara narebye ukuntu abantu barimo bahunga bava from Congo to Uganda bikoreye ibintu by'ibirago n'ibiki bihita bingarura muri ya mood yo muri 94 sinzi ikibazo computer yanjye ifite ndumva imvugiramo nizere kunyumva mpita mbibona ukuntu abantu bahungaga urumvikana neza ni wowe wenyine ubyumva ukuntu bahungaga bikoreye uturago n'iki nongera kubibona ni ibintu biri traumatizing ukuntu ku banyarwanda ariko icyo navuga nuko ikindi nakongeraho nuko gusa uko bigaragara Kagame yamayeri bwa butindi bwe n'ubutiriganya bwe ubanza bwamushiranye ubundi yari wa mwana uvuna umuheha akiyongeza ntihagire urabukwa ibindi bihugu bigakora amakosa bigafatirwa ibihano ariko Kagame ni umunyamakosa akora amakosa arenze y'ingurube ariko ntiwumvaga hari igihugu cyamufatiye ibihano hari ubwo yigeze afatirwa ibihano hakica akagenda akarimbagura abantu akabamara yarangiza ati reka da ntabwo ari twe twabishe ni abacengezi nibo babamaze bigapasa akagenda akica umuntu bakamuhondagura bakamwica bati dore yakoze agisida bikemerwa kubona Kagame yinjira muri Congo akinjizamo abasirikari be bugacya bakaba bamufashe bamukaciye ako kanya bakamushyira hanze nk'uko bari kumushyira hanze
ni ibintu biryoheye amatwi ku bantu bamaze kumenya ubutindi n'ubugome n'ubwicanyi bw'uyu muntu. Ni ibintu antukagewe byandyoheye cyane kuko byanyeretse ko igihe cyose Kagame amaze acenga isi yose yarigize igitangaza, yarigize marayika murinzi, yarigize uwahagaritse jenoside, yarigize umucunguzi w'abatutsi, yarigize, ariko ubanza isi yose noneho yamaze kumumenya. Nicyo nakongeraho. Sinzi ahantu iyi ntambara iri bugane, sinzi icyo biri butange, ariko ntabwo bisa neza antuka kuri Kagame n'akariya gatsiko ke kabicanye. Ndumva ari icyo navugaho. murakoze cyane, kandi ni icyangombwa kuko mu by'ukuri nubwo uvuze uti we baramureka byavuze bakemerwa, ndakurahiye ko nta n'umwe ubyemera. Information barazifite, amaraporo akorwa buri mwaka, ari Amnesty International, ari Human Rights Watch, ari State Department report, zaba ari zo mu Bwongereza n'ahandi hose. Ariko imyaka 30 presque irashize. Ntabwo mvuga ko batabikora, ntabwo mvuga ko Kagame atabikora, sinamvuga ko batanabyandika. Icyo nahakanye nuko ngo ari uko ngo ibyo avuze babyemera. Reka ntibabyemera, ahubwo abanyarwanda, kubera ko ntabwo abanyamahanga bazajya hariya muri rompe ngo bigaragaze, ntabwo bazavuga bati muhindure habiki demokarasi. Ariko se wowe Kagame aravuga ati mbihinduye constitution, ngiye kubaho President Amvi, umugana wa mukomediye w'umuntu bari mu Senegal cyangwa ngiye kuba President Amvi. Abanyarwanda batahubwo wowe nta na nyuma yaho ntawe uzagukurikira, nunagenda igihugu kizajya mu muyonga, ibiseke bakikorera, bakagenda bakenyeye imyenda, abandi bakagenda n'amaguru. Wibaza ko umunyamahanga uzakondana Kagame azabaturutse? Ntibishoboka. Abandi bose uzarebe iyo habaye, nawe nkunze kubigarukaho kenshi cyane, nabivuze mu biganiro byinshi bitandukanye, haba ahangaha cyangwa ku zindi platform. Egypte n'umuparteneri ukomeye cyane wa Etats-Unis, cyane ko ari unakoreshwa iyo byakomeye kuri za mediation na Israel, ariko Israel na Palestine. Ariko igihe Hosni Mubarak yamaze imyaka 40 ari umudarling wa West Amerika rwose, amafaranga, ubufasha n'ibindi byinshi, ari inshuti za hafi zakadasohoka, niko wanabyita. Abaperezida benshi urabizi ko bagiye bavugira muri ya universite muri Egypte, abanyamerika ba Secretary of State, yewe banza n'uyu munsi bazari Maroc atari Egypte, ariko hari aho Minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ariko Egypte bahajya buri gihe, ni umupartenere wabo strategique, wenda banamwita n'umwariye. Ariko ndagira ngo nkubwire ko banza na Obama bwa mbere amaze no gutorwa mu myaka muri manda ya mbere yagiyeyo, Bush bajyayo, abandi bose ni ahantu hakomeye cyane. Ariko igihe abaturage bagiye mu muhanda, Amerika yarahagaze iravuga ati twe turi kuri kote y'abaturage ya people ba Egypt. Ni nako babivuze kandi niko byagenze, ntabwo bamusovye. Biriya rero byo kuba bavuga ngo ntibemera, yenda ibyo ngibyo nibyo navugaga, si utabyemera, ahubwo nuko igihe abanyarwanda bo bataraba disgusted bakavuga bati turambiwe n'iri shyano n'ubu bwicanyi n'amaraso aradusemye, igihe cyose bizabaho. Fata n'urugero ndetse rwa bene wanyu ba hafi ba Rwigara, bafashe disikuru muri Kongere, abadepite baravuga, biriya ni ibintu bitabaho ubundi. Baravuga bati no, dufate mbere y'uko tuvuga dutore ibitegeko ibiri cyangwa se twavanse ya argument y'ibindi twari dufite, hari motion nasabye yo kugira ngo tuvuge dukondane, dusabe bya bintu bya Diane Rwigara. Urabyuka ndumva ari depite wo muri Wisconsin, bafata uwo mwanya. Kubera iki? Kubera ko umuryango wahagurutse ukavuga ukerekana akarengane, ukerekana ikibazo. Ariko icyo gihe Amerika muri parlement hariya ntabwo bibaho, ntabwo wapfa kuhabona ijambo. Ariko uwo mudepite yaravuze ati ndashaka
ABC bamuha iminota amasegonda 40 mbere yuko bavansa gahunda politike zo muri Amerika barongera babivuga niko bigenda abanza avuga ibijyanye n'ibyo na advocacy kuri Diane n'umuryango wa Rwigara iyo bahagurutse abaturage bavuga Amerika ntishobora kubitambikaho Abufaransa ntibwabitambikaho ariko iyo twemeye Rwanda bakemera akavuga bati ibi akaje karemerwa nta muntu uzabamagana bazavuga bati nubwo yabica bazabidokimanta igihe nikigera bazabimukubitishe kandi ajye kuri uzamusangere hariya Zarahe abemeze nk'abariya ba Mobutu n'abandi nk'abo ngabo niko bizagenda babimukubitishe ariko ntabwo bazabitangira hagomba kuzaba hari imbarutso runaka uretse ko ubu ngubu zisa n'izo mbarutso zisa naho zirimo kugaragara Kagame amaze kuba nka wa wundi wagiye ukora yigera mu muriro kenshi cyane yegeza ku bishyito by'umuriro none akaba agiye gushya uko bigaragara kandi afite ikiburi ibyo yavuze mwabyumvise ibyo yavuze mwarabyumvise nako avuga ati jewe nihagera ko ngira ibyo nkora ari umwanzi w'u Rwanda nta kizambuza ibi byose ni amanyanga arimo aratinya Uganda muri Uganda nako muri Kongo arakomeza gushakisha za nzira ze inzara irimo iramurya hari byinshi ntashatse kuvuga uyu munsi bijyanye na Benere na Rwangombwa ibyo bavugaga bigaragaza ko bamatekinike yuko bashonje abantu bavuga ati umuntu araza akakubwira ati sinshaka ikiro cy'isukari ndashaka kimwe cya kane cy'isukari ibyo byose Kagame akavuga ati ndabahonye agashakisha inzira zo kugira ngo agende arebe uburyo yabyaza nizeye ayibyaza umusaruro nibyo arimo niko yabaye ibintu byose ashaka kubibyazamo opportunity reka ne gutinda kuri ibi nuko gusa ruvuze uti ari icyo yavuze bakabye ntawe ubyemera ahubwo ni ukubera ko bavuga bati abanyarwanda barabyakiriye ariko igihe iminsi y'umujura ni 40 kandi yizera ko ubu ngubu tuvuze kuri muri 38 n'irindwi utampakanya ukurikije nkaho byirimo kwibera Reka ngarukiye kuri iki kibazo cya association mu Rwanda hari ibintu ntabwo ndi bushyireho audio hari ibintu byagiye biba kenshi intambara ikirangira habaye abantu bashaka kwishyira hamwe amagroupe ashaka kwishyira hamwe kuko mu Rwanda abantu benshi baje ababaga mu Rwanda abarescape bari nabo ubwabo bari abantu bahungabanye ariko bari abantu bafite bari abantu batari babaga bataraborganize hakiri hahamuka leta y'ubwoba hatangiye habamo za Vega za Profame twese hamwe ibuka abanyakibuye bakora solidarite Kibuye Gahini hariho za solidarite ndabyibuka nayo abitwa bamaze impaka Patrick bari bayirimo ariko induru zaravugaga zateze zari mu bantu ba mbere bagomba kumenya ukuntu bifitire muri ibyo bintu uyu munsi habaye ne kubyihutisha cyane ntabwo mbitinda abantu bose bagiye bagerageza kwishyira hamwe kugira ngo bisungane kandi byarumvikanaga cyane kubera yuko abantu babaga bavuye muri Kongo bisanze mu Rwanda ni ahantu hashyashya nubwo ururimi ari rumwe ariko rwari ubuzima bushyashya abantu batangiye gukora amasolidarite abanyakibuye barokotse bati natwe reka twishyire hamwe nk'abanyakibuye abanyagahini bati natwe turoketinga abari Uganda abari he ariko abakomoka ku Gahini twongere tumenyane turebe ko twakongera tugakora umuryango Kigali UFP yabyinjiyemo umva dusanga tuvuga ibyo kwinjira mu mashyaka ariko aha ndavuga amasolidarite yo ku ruhande za mituwalite bahita bazinjiramo baraziyogoza barazisenya none ejo bundi bagize batya bati Saint Albert abantu bigiye Saint Albert ati tumenyane bati muze guterana bakazura bari bavuga ntabwo ndi wishyiraho amadisikuru yabo nzaba cyakora yakazura nzayishyiraho ku kiganiro cy'uyu munsi aho yavugaga asebya ingabo zo muri za Habyarimana za FARC
force armée rwandaise azisebya avuga ukuntu ngo impamvu ngo bazitsinze ngo ibi n'ibi tabita nubwo waba utazi ibintu bya gisirikare abo bantu arimo kuvuga harimo bamurangira abyina murangira uriya mu minisitiri w'ingabo yari umwe muri bo kuko niwe minisitiri w'ingabo harimo reka ne kuvuga ikiganiro cy'ejo bundi reka nkihorere ariko harimo benshi cyane harimo bagasinzi harimo abantu ko habyara benshi cyane nkibaza iyo ntsinzi cyangwa uko kumva ko abo bantu bavuga ngo ukabeshya ngo bafite agaciro kangana n'akanyu kandi mu gisirikare niba abantu ingabo zo ziba zirwanira igihugu iyo barangije ingabo ntabwo ubundi ari zo keretse nk'izivanze mu bintu byo kwica za crime de guerre ariko ntabwo ubundi abarwaniraga uruhande cyangwa urundi iyo habaye ibyo bintu byo guhuza ingabo ibyo biba birangiye mu b'ingabo z'igihugu kujya ubahoza ku nkeke bati bariya n'aba nkibaza rero abo bandi icyo batekereza byarashoboye ariko amajwi ye nzayashyiraho gutaha reka rero ngaruke kuri association ya Saint Albert Jeannette araje aravuze ijambo hari ibindi ngikurikirana yenda nzaba nabibonye kwa kane aho bavuga ko ndetse Murefu papa we ashobora kuba ari mu bagambaniye cyangwa atari we mugambanyi mukuru kuri iriya kayi y'umupadiri ukuriye wari influence cyane kuri Saint Albert muri bya bandi bumva ko Murefu yari umugambanyi n'uwo musaza wahaguye nawe bavuga ko abifite mu ruhare ariko reka ne kujya kuri ibyo bintu by'ubugambanyi kuko nta kintu cyadutangaza twumvise ngo Jeannette cyangwa se Murefu yaba yarakoze ayo mahano ko bamuvuze kenshi ntabwo tumushinja ibintu tutazi ariko turavuga ibyo abantu benshi babanye nabo bavugaga ariko reka ngaruke kuri association ya Saint Albert tabita ufashe en consideration wowe kuri Umunyakibuye ukaba uzi neza ibya solidarité Kibuye ukaba uzi neza ibya bari abanyagahini yenda niba utanabizi ariko upfe kwemera ko ibyo nkubwiye yenda ntakubeshya kuko ngenda bizi mbifitiye gihamya ukuntu bazisenye noneho mfite n'iyindi preuve y'abagogwe bashakaga kubaka urwibutso rw'abagogwe hariya za Mudende barabangiye noneho hari n'iyindi bakoze isa no kwishyira hamwe abitwa abajomba bajya ku gatebe ubu n'ubu kitoko tuvugana ubu ntawe uziyahari abajomba bicara ku gatebe kandi bari babahaye uruhushya bavuga ati nta kibazo baranye kubaregana bati no bagiye Colonel Jomba ubu ngubu banza ari brigadier bari abantu bavuye muri Congo bavuga bati no abantu bacu baguma ari impunzi mu gihugu cyabo abana baba ari abasirikari bafite inyamyere ku ruhugu bati tugomba gushaka uburyo abantu bataha baratinya FPR bavuga ati Kagame baratinya na Jacques Duvoze ari DMI kunze kumugarukaho cyane ni longest serving DMI mu Rwanda aravuga ati no abo bantu babirimo bagiye kuzana ibintu byo mu vurugu mu bantu cyangwa se no kugira ngo abantu bigenge mu bitekerezo abo bantu bose bari babirimo harimo n'abasirikare bahita babashyira ku gatebe abandi barabafunga kindi bakoze uretse kuvuga ngo tugiye gushyira bene wacu hamwe turebe ko n'abari hanze n'abaje nabo bagogwe bari hariya muri za mu nkambi abana babo nibura bige mu gihe ikibazo cyo muri Kongo kitarakemuka ibyo ninde ushobora kubyanga mbabarira umbwire wowe ukora ibintu by'ubumuntu ibyo wabyangira ko umuntu avuga ati turashaka kuyo kuntu twakwishyira hamwe kugira ngo tube ko twafasha bene wacu nibura bashobore kwiga mu gihe bari impunzi muri iki gihugu kugeza igihe bazasubira cyangwa tuzashaka uburyo bazajya gutuzwa muri Kongo insecurity iraza bati abantu nituba tutabakontorora karabakabaye barafunga ibyo ntabwo byari byemewe uyu munsi hari televiziyo barazitumira bakazana abantu bose n'abazabatwerera none ngo bagiye kubaka Institut Saint Albert n'introduce iki kintu umwanya urenze uwo wari ukwiriye kugira n'introduce ariko mbwira association nkiriya umva ko abakongomani bavuga ngo hypocrisie abanyarwanda noneho bya bindi bavugaga hari abandi bazavuga bati okay noneho Saint Albert yabaye reka natwe noneho dukore za mutualité zacu dukore za solidarité zacu reka nkureke nawe ugiye commentaire wagira icyo bivugaho turi hafi no gusoza n'ikiganiro tabita ati abantu bamwe
uravuze ngo hari abantu bazumva ngo bakoze abantu bo kuri Saint Albert bishyize hamwe bakoze association yenda natwe reka dukore ntibishoboka aba bantu kuva atari ikintu cyabo kuva atari association bo ubwabo bikoreye ntabwo bishobora gusavayivinga ntabwo bishobora kubaho bagomba gukora uko bashoboye bakabisenya kuko bariya bantu kandi nituvuga Nyiramongi ngo yateranije bariya bantu ngo bize kuri Saint Albert Kidi Nyiramongi di Kagame amabakora ntaho bitandukaniye n'uriya mugore we Nyiramongi bombi nabicanyi n'abanyamashyari bafite ubugome bw'indengakamere n'abanyamatiku n'abanzi b'amahoro ntabwo bakunda abantu bishyira hamwe ntekereza ko iyo babona abantu bishyize hamwe kubera amabi bakora kubera ibyo babamo byo kwa Satani by'ikuzimu bumva ko abo bantu nibahura babiganiraho bakaganira ku mabi bakorerwa bakaganira mu kaga babashyizemo noneho yenda bagashaka solution y'ayo mabi y'ako gahinda barimo ibyo bintu barabyanga kuva bakwinjira mu gihugu barabirwanya abantu ntabwo bari barabibonye ndisiriko aya association cyangwa aya solidarite bagiye basenya ntekereza ntashidikanya ko muri biriya bihe abenshi batigeze bamenya ko aribo babaga babiri inyuma mu gusenyuka kwabo reka dufate iyi solidarite Kibuye muri iyo solidarite Kibuye habaga harimo abajyanywe abo FPR yohereje kuneka ikazi kagitanga raporo abandi babohereje kugenda ni nko kuneka nabyo nabyita nko kuneka ariko kugenda runono abo babaga bashaka kwica abandi bakaba bo gusanza abantu umuntu yazana igitekerezo cyubaka hakaba hari ugomba kugisenya cyangwa babiri cyangwa batatu bitewe n'umubare wohereje noneho bakajya kwisanga bagasanga ibitekerezo bizima bashyira hamwe kuko nzi neza ko ikintu cyari n'imbere muri iyi solidarite Kibuye ko ari ugufasha abarescape icyo nicyo cyari kiri imbere muri uku kwishyira hamwe kw'abanyakibuye ariyo bitaga solidarite Kibuye kuko hari abana barokotse benshi abantu bari bapfuye bashize imfubyi ari ishyano ryose abarokotse basigaranye ubusa baravuga bati Imana yaraturokoye harimo abafite amafaranga barimo abo barwigara n'abandi benshi bari bafite amafaranga ubwo ntabwo nshaka gushyiramo abo FPR yakoreshaga kuko bari barimo kandi bafite n'amafaranga ariko bazanywe no gusenya ndisure kandi muraba dukomeje kuri iyi solidarite Kibuye abenshi abari bayirimo hafi ya bose barapfuye bamwe barapfuye abatarapfuye barahunze abandi babaye imbwa bari aho ngaho barazerera nyine babaye zero iyo ni solidarite Kibuye amushuwa ko na iyo solidarite Gahini ntabwo nyizi cyane ariko wavuzemo witwa Mazimpaka ntibamwishe se we ntiyapfuye ukuntu bayisenye ntabwo shidikanya ko ari nka kuriya kwa solidarite Kibuye reka tuve kuri aya masolidarite n'ibindi amasosiyasiyo yose uzarebe nta sosiyasiyo n'imwe keretse iyabo bo ubwabo bishyiriyeho ari ibyabo biri mu nyungu zabo ibindi byose bigomba gusenywa reka tujye mu nsengero mbese muri make iriya leta yanga ntabwo ikunda abantu abari bo bose bishyira hamwe reka tujye mu nsengero nimurebe ukuntu bacanganyishije insengero zose amadini barayasenye barayamaze mereye ku yanjye Eglise Adventiste uyu mukuru wayo wari i Kigali wa Union niko bayita Union ni umukozi wa FPR we yaranabyivugiye ku mugaragaro ati tugomba gukora nk'uko FPR ikora mperutse kubona uriya Kabera uriya mukuru wa polisi
n'abandi bapolisi bamugaragiye bicaye muri Eglise Adventiste ku isabato samedi barimo batanga amatangazo y'itorero Kabera ari uri uhagaze ari masomo nakumiro nagahinda ni murebe iriya ADPR barayishenye kuimaze igihe ADPR bayicanganye ni ibintu biteye ubwoba ni murebe Islam ukuntu yeyeye Islam barayijagajaze bakinjizamo abaneka bakanekana abayisilamu bwabo baneka bene wabo ibi byose ni FPR ni kariya gatsiko kaba kabiri inyuma k'abagome aka kayobewe na Kagame na Nyiramongi n'abanzi b'amahoro ese tutagiye kure Jean Paul ni murebe n'amafamiye famiye igizwe tuvuge abantu bakeya abantu bane n'urugero umupapa n'umumama n'abana babiri cyangwa batatu cyangwa bane bakabajyamo bagasopanya ntibumvikane umugabo n'umugore ntibumvikana abana ntibumvikana n'ababyeyi ngibyo ibyo FPR ibamo nibyo ngibyo ikorera abanyarwanda ntishaka abantu bashyira hamwe ntishaka abantu bumvikana ni muhore muryana njya nkurikira rimwe na rimwe iyo nabonye akanya ibintu biri mu showbiz yo mu Rwanda ni amatiku masa ni amatiku ni ukuryana ni ukujya kuri za YouTube channel zabo bagatukana wavuze yavuze mwavuze nibyo bahoramo ntibabona umwanya wo kuba batekereza ikindi no nibagumaho ngaba bo FPR ikunda kanaka yakoze ibi kanaka yavuze ibi dore ngibyo ibyo FPR ikunda ntimutekereze ntabwo FPR ntabwo iyi leta ikunda cyangwa se ishaka abanyarwanda bicara bagatekereza bakareba icyabateza imbere bakareba akaga kabugarije bakareba ibibazo bafite ngo babishakire umuti oya no nibahure muri ayo matiku ndumva ari uko nabivuga gusa aba bantu n'abanzi b'amahoro n'abanzi b'ibyiza n'abanzi b'umunezero bashaka guhora basopanya barwana n'ibyo nta bindi abanyarwanda bahore bicana bahore bashinjanya nuko abo nibo bashaka utekereza bizima umunyabwenge iyo bamubonye adashaka kugendera muri uriya murongo wabo wo kubajyana mu mwobo uwo nguwo agomba gupfa ngako akaga twagushije muri kiriya gihugu cyacu murakoze Jean Paul nebukoze reka rero ibintu bya Kigali nk'uko babivugaga amadini hari ibyo bya Adventiste hari ibya ADPR hari iby'abayisilamu ntibashobora na rimwe kwemera ko hari ikintu icyo ari cyo cyose yewe n'amakwe n'abayataha bagomba kuba bazwi ninde wagiye mu bukwe bwa kanaka ninde wagiye mu kabari gusangira na kanaka ibi nicyo wundi niyo mpamvu wumva rimwe na rimwe i Kigali bayikoraho reference nk'ibyo bita totalitarism akandi gato nakongeraho Jean Paul yego nibutse tuvuze kuri ibi bya Jeannette Nyiramongi nibutse ibintu yigeze gukorera madame Jeannette wundi uriya madame wa ni Jeannette Rwigema ibintu yigeze kumukorera Jeannette Rwigema yagraduatinze yatumiye bagenzi be b'abadamu baza muri graduation ye ariko kubera ya mashyari ya Nyiramongi twavugaga kubera bwa bugome kudashaka ko abantu bandi banezerwa kudashaka aho umunezero uri asubira inyuma arabaterefona bose ababuza kujya muri graduation ya Jeannette Rwigema ngo yibona muri graduation wenyine bose Jeannette Kagame hari abagiyeyo ariko bata abandi abashoboye kugira ubutwara ariko abandi bose bababujije ibyo rero birakwereka
ari mu bagiyeyo yes birakwereka ya mashyari twavugaga ubugome bwa Jeannette kudashaka abantu bashyira hamwe ubwo yaratekereje ati ye ati Jeannette Rwigema arahura n'aba bagore arababwira amabi namukoreye arababwira uburyo twamwishe nabo uburyo twishe famiye ntabwo ari mbabarira gatoya ntabwo buri imitekerereze ya Kagame na Jeannette muri iyo ntabwo aba ari ukuvuga ngo baraproteja information ni ukuvuga ngo ndashaka kubuninga umunsi we no ndashaka kugira ngo iriya yabitwa ko ari umunsi wa joy umunsi wa celebration ngende nitume mu isahani yabo noneho amenye ko ntabwo nkubeshye ntabwo ari ikindi kintu abavuga ngo baravuga oya arabizi ko abanavuga ko n'impamvu babikora ngo baramwanga cyangwa se icyo abashaka gukora hariya ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kunezerwa keretse ari igihe kunejeje niba bari abantu uyu mugore umwanga nkaba mufitiye ishyari nkaba mbona noneho agiye no kugradiwetinga agire reste yambara ikanzu narangiza bafungure champagne bagire gute leta yisange wenyine keretse nyine abantu babaye bamunambiyeho bakagenda noneho umunsi we aho kugira ngo tube tuvuga graduation celebration y'ibyo wagezeho achievement z'ibyo akoze bamubwira bati uri indwanyi uri umubyeyi w'igitangaza uri umupfakazi ariko uragraduatinze champagne iryo jambo ntiribeho ahubwo babe bari mu magambo yo kuvuga ariko ibintu ni iki koko murabibona habe harimo amaganya abantu bariho bavuga bati igihugu cyabaye gute ibintu twaje mu ya celebration ikabirapfuye ibyo nibyo Jeannette barimo hari wambwiye ati yigeze gutanga discours ngo ashimira umuntu ngo amwigishe niba ari hariya Saint Albert ngo niba ari kuba umu acteur ngo gukora amateatre urabona ko ni umukinnyi w'amafilime koko ariko amafilime ari ya devu mabi cyane abavanga imiti ya misery imiti y'abantu gusa kugira ngo babe barakaye bababaye nta munezero ashaka mu bantu keretse ari waguhamagaye akaguhagaburira kandi akuziritse anakuboshye ibyo nibyo ashaka naho byo kuvuga ngo ni ukuvuga ngo badahura ngo kubera izindi mpamvu ntabwo ari byo na busa ahubwo aravuga ati reka nkwereke agiye kugraduatinga umunsi we ngewe ngomba kuwica uwo munsi w'amaganya uwo munsi wo kwicara yigunze uwo munsi wo kuvuga ati ariko tuzagarukiraho koko ibi ni ibiki koko asigara atekereza ati noneho se n'igiti kiri bugwe ndatekereza ko aratekereza ko aribo baje tuhace n'imodoka zacu bajye babona ko tubariho nguwo Jeannette ni uko nguko n'icyo bariho ni shitani twagosheje cyane ni shitani ni ibyo ngibyo ntabwo bashaka umunezero mu bandi n'ibyo bindi twavugaga by'amasosiyete ntibashaka undi muntu uwo ari we wese ushobora kwishyira hamwe n'undi kugira ngo bagire icyo bimaraho babe independent nicyo badashaka bashaka umunyarwanda wigenga bashaka umunyarwanda buri munsi uhora ari asenga nyine Kagame na Jeannette byose ari bavuga bati niwe tubikesha icyo gihe rero mwatangiye kujya muri izo solidarity mukaba mutangiye kwigisha abantu banyu independence muba mwayibonye ari ukwigenga mu bitekerezo ari ukwigenga mu mikorere no mu bushobozi ibyo rero nibyo baba barwana nabyo kandi bazi neza ko ariyo turufu yo gukontorora abanyarwanda igihe cyose mwabaye financial independent mwabaye free mu bitekerezo byanyu mudakeneye gusaba n'ibindi ibyo nabo bazaza uzaguhamagara ngo ujye mu nama za FPR uzavuga uti mfite ibindi ndimo ariko ibyo ntuzabivuga mu gihe wowe ibyo association wemerewe ari utore bwa Rucagu na Bamporiki aho niho hantu honyine wemewe guhura n'ibitaramo byemewe niba ari ibya by the way yenda nta kandi kanyizemo nabonye Clarisse Karasira ashobora kuba yarahunze burundu nabonye azakora igitaramo muri meme ahubwo icyantangaje nuko gusa ngo ni ibyo gufasha abaturage ngo bo muri Ukraine nabyo nabyo byanshobeye n'abanyarwanda Ukraine hariho ahantu ushobora kubavuga ati
nikibishaka hari n'ikizatuma nongera no kuhatekereza nabonye ngo ari iki gitaramo muri Maine ngo ariko bakavuga ko ari Portland Maine kandi ko ari hatuye urumva nta nubwo ari nakure cyane yenda hari nanjye nzagerayo ariko navuze nti no birababaje cyane ariko n'ibyo bitaramo navugaga ibitaramo byinshi barabyica bica ubukwe bica ibintu byose reka nkubwire ibi twabivuga tukabiraramo ikiganiro tukaba yenda tubanagitambitse twakijyanye ahandi niba nta kindi Tabita reka dusoze ikiganiro cyacu nta kindi nakongera uretse kubwira abanyarwanda ngo nibibohore nibagerageze bashirike ubwoba bave muri aka sinabyita gute bagerageze bashirike ubwoba bave binyagambure niba ari ryo jambo nakoresha bagerageze ntabwo byoroshye turabizi barica barakora amabi yose ariko binyagambure iyi nkota iki gitugu kibari ku mutwe nta wundi abanyarwandakazi narabibabwiye inshuro nyinshi nta wundi uwo ari we wese uzabakura kuri iyo ngoyi niba mudahagurutse ngo mubanze mujye imbere muyikureho ni mwebwe mugomba kwiha agaciro mbere y'uko undi muntu uwo ari we wese abaha agaciro ndagira ngo mbifurize kwiha agaciro mbere ya byose ndumva aricyo navuga nta kindi urakoze Jean Paul uko bigaragara urakoze cyane Tabita ntabwo gushidikanya ko ikibazo cya Congo ubu ndiho ndagerageza kureba ko naba update ariko tuzongera ejo dore uko bimeze ariko nta update zindi zirenze twabonye uretse gusa ko ngo umujyi wa Bunagana abariho bawufasha urimo ufashwa n'abanyayuganda nabo kugira ngo bawucungire umutekano ibyo rero ni amakuru akomeje kugaragara ariko hari umuntu nawe jyewe naravuze nti ibyo byo rwose kubeshya ni nabi ngo tuzajye tubyihorera ngo ni politike n'iki ibintu bya Muhozi bingeza ahantu buri munsi biranbaza nawe yambereye nka Jeannette nawe muri Twitter z'abantu nanjye bagiye bengera mu ngi wanjye none we maze gusoma rero nshaka hapo yanditse ibindi ngo rwose ngo ikibazo cya M23 ngo ashyiraho amafoto y'abantu batatu Tshisekedi Kagame na se aba president the great president ba nation zacu ati bashobora gukemura ikibazo cya M23 nta nubwo kigoye cyane ati twagikemura kitabayemo igihombo kinini cyane bati ntabwo rwose ari nka ADF par exemple maze nkibaza igihe cyose agenda acumikamo Kagame muri biriya bintu Kagame ni part of the problem numwe mu bibazo afite ariko se ugiye kumbwira ko Muhozi ibyo bintu abatabibona mbona harimo ntabwo zibyari byereka yenda tuzamenya ibyabyo hanyuma ariko nta strategy irimo uko byaba bimeze kose umugani wo muganda umwe niwe wanditse ati Museveni akwiriye gushaka uburyo akontorora tweet za Muhozi nanjye rwose nkawe ibintu by'amatwita ye yaramaze kabiri none yongeye ariko afite ikintu kimeze nka nostalgie kuri Kagame iyo abonye Kagame ari izore ni ibintu bimurya ibi bintu rero ariko se Kagame ko amaze igihe ari izore Kagame ko amaze igihe ari izore cyane hagati ye n'igihugu imipaka yarafunze imipaka ariko umuhungu araza akavuga ku mugaragaro ati ibyabaye aravuga ati byabaye ahubwo ni twebwe twa tugiye kujya mu ntambara habuze gato ati y'amafuti abantu bari ahangaha ashaka kwirega ibyaha ibintu biteye ubwoba ntabwo ndasobanukirwa n'ibi bintu bya Muhozi niba ari imikino niba ariko politiki ikina ubwo yenda tuzaba tubimenya mu minsi iri imbere Tabita rero wakoze nk'uko nabasezeraniye reka nsubizeho ririya jambo rya Kagame risobanura risamarayizinga iby'ibi bintu biriho bibera muri kiriya gice none iriya ndege ibyayo nabyo tuzabimenya kandi kuwa kane tuzagera dufite andi makuru rero reka mwumvire ijambo hanyuma tubasezereho bakunzi b'ikiganiro igihe ni iki
ikiganiro cyacu kirangiriye ahangaha Tabita wakoze kubana nanjye muri iki kiganiro ubwo ndizera ko ari aho ubutaha. Murakoze cyane. wari uguhorera abo basangiye imyumvire n'ibikorwa bari muri Cabo Delgado muri Mozambique, barabahoreraga bagira ngo rero bagirire nabi u Rwanda kubera ko rwagiye Mozambique kurwanya iyo mitwe nkabo. Ibyo rero nibyo bituma nabwo ikibazo duhanzeho amaso ni ikibazo cyo muri Congo. Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Congo, impamvu duhanze amaso muri Congo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Congo ishobora kuvanga na ADF kubera urabona ko hari connection. Ibyo tubihanze amaso ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga, hari aho twumvikana, hari aho dusaba, hari n'aho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba tukakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka. Turacyari muri izo stages zo kumvikana, zo gushaka uburyo kuko ikibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho, ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga. Ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora atatu ubararenga magana. Abantu ku mirenge bashakiwe amazina, uramanuka urambuka kwirirwa byo biragurwa. Abantu baricwa weruyagizwe irimbi, butaka n'ubuhemuka bw'imfura ipanga intama. Ahahoze hatuwe bahateye itabi, impunzi mu mashyamba zihigwa n'impongo. Turabe
party.